Ako jwa izikuna ndabonye ko yambaye mukondo wazi. Konda uti? Niko bayitose. Ikaturebe. Ko hano hanze hari makuru avuga yuko ngo vavashora kuba yarakuyemo inda ngo ngo ariyo mpamvu ngameze kuri iyi. Bambwiye ngo sigeye warize kuri Green Hills. Oya. Yihe. Ubwire mu mutima wanje. Inki. Yo guru no guruzo. Utanze kaga bavuze nabi. Nibyo bivuze neza. Ahubwo ngo ni inki. Guru no horozo. Ninshuti. Na vava njye uretse kuba twahurira ahantu runaka tugakora ikiganiro nta kindi kintu kiduhuza. We cyangwa se uretse kuba namwigira inshuti nta kindi kintu. Eh Agisoro. Oya, uyu nabwo yitwa Kseri. Ahunga ngo bayakubwira gana abandi bavuga urugo rw'imikino. Eh, ariko uyu nguyu azi kogeza umupira. Sport yimanukira, Rayon Sport yimanukira katere gitego. No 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 goli keke, goli keke. Oh la la, muhira kave. Arati gitego. Cyari cyageze mu isamu neza cyane habura gatoya. Kanda imana data reka vuga ibigwi byayo kandi kimiringabire y'ubuhanga n'ubwenge. The Choice Live. Yes, twahikaze kuri The Choice Live rero nk'ibisanzwe ni Babu Rwanda. Nizereye ko mumeze neza, nanjye meze neza. Turi ku itariki 18 ariko impamvu meze neza cyane nuko ndi kumwe niye mukobwa mwiza cyane ako Joye. Aywe, joyeusement bébé. Karame, ahubwo muraho. Ase babu urabura no gutangira basa. Joye, kandi nzi ntangira ati joyeusement bébé. Karame, ubwo zura uno. Nawe nyine tuvuga ngo karame babu mon bébé. Eh, karame babu. Mon bébé. Oya. Karame babu mon bébé wapi? Kubera igize mon bébé udashaka kugira. Oya, mon bébé ni joyeuse. Oya, none se juno ntagari mon ton bébé. Nimbari tombe be nimbari isi ni mu bebe. Ehe. Oya wowe nago aba mu bebe. Asunziza iki mwana? Okay, Juno ndushiki. Ndahubwo se ni cyatakurusha. Okay, andusaba ndakuririmba da. Eh. Ngendirimba nk'igikeri. Oya, wapi na muntu ugiririmba nk'igikeri? None se mbwira, Juno ndushiki urebye mu buryo? Akurusha byose. Ani gina Juno muremure ninde se? Nago ndabagereranya murebe. Nese ninge na drone rufite ubwanwa bwiza. Niwe. Arabu. Niwe. Azubundo rukundo rugendera ku bwanwa. Urukundo rufite ibindi rugendera. Ah, wewe wagendeye ku kirero. Njewe. Nagendeye nyine ku maranga mutima yanjye nta kindi kintu nagendeye. Eh, ana no so bwiza urasa nabiki. None wagize gutyo ngo bitirama gakandara uratebeza ushyiraho push bombe. Possible izo kamutu muzukuntu bazita izo panaro bazita ngwiki uko nguko yaruvuze nari vuze ngwiki nimba ari ngisimbi ogerageza ariko gena uje umuntu umusi ni menya ruvuze nimba ari possible oya bivuga ko udaseka ni poshi baby nuba ngo wambaye panaro yitwa poshi baby poshi baby. Aha, poshi bebi yawe urabona ko imeze neza cyane. Eh. Ajoye ni izina ry'umuntu usigaye uri umusirimu. Gute? Umba uri umunyerekane kano gakweto. Kajuwa yeze. Kajuwa yeze mon bebi. Uri urukweto. Ko ari urusanzwe. Barwita ngo iki? Shamba. Simbizi rwose. Ni ugupfa kwambara kabisa. Ubwo niwe waziguriye cyangwa n'umuntu waziguhaye? Shanje waziguriye. Ako nyine urebye ho banyongereyeho. Aho wagiye kuzigura bakongereho? Nasanze nyine ari abantu nyine banjye nyine basanzwe banzi bamfana nyine uburetse bakongereho angahe wari ugiye kuzigura nk'iyo bakongereho angahe njyewe nyine izi nkweto ahubwo barangabanyije ntabwo banyongeye. Okay, bari baguciye angahe izi nkweto mu busanzwe zigura 15 nimba atari 20 kuva zimereye 12 ubwo nyine ni bagukomeyeho gitatu ubwo ni nk'imana barangabanyirije. Akajoye vugisha ukuri iyo urebye ukuru sigaye wambara inkweto ya 2015 n'ahantu tuvuka nanjye mvuka mu cyaro mvuka mu ruhanga iyo ngiyo mu bigori mu bisheke
bahumva utakwiye gushima imana cyahobwe imana igihabwe cyubahiro cyane reka nanye nyihe cyubahiro nubwo ntari kuri kabiza n'ukuri kw'imana umva naho imana itadukuye ahubwo hari genda nibaza nambaye inkweto niyo yamenshi ngira yego nambaye inkweto mugi wacu bambaye igihumbi nkibaza ubundi ndi ndi igiki mfite iki mana yanjye shano ku imana igimba kose joye ajaye usiga gambara ndu crop top uzikana kwa bakita ko hejuru ako gapira ko hejuru wambaye nyine kagasengera waravuze aga bakitaga crop top crop top usiga gambara ndu crop top urukumba kugupita mu kandara mwiza cyane ugafunga ako joye uzikana nabonye ko wambaye mukondo waze konda uti niko bayeta se katurebe katurebe to je nago mbanza ukuntu ibyo bintu nambaye saje unyereganire mukondo wazi na kintu nerekana iki singiwe mukondo ndikubona se oya nge nago nge nambara ibintu bigaragaza umukondo wambaye umukondo uti ja urakoze ngurakoze usa nkaho nyine ubu ngubu nabaye umusirimu eh wabaye umusirimu kabisa biragaragara urasa neza cyane waratoye ejo bundi oya nabo ndagiye imyaka yo gutora nise batorera imyaka ingahe batorera ingahe ufite ingahe so ni ngombwa kwivuga kweri oya nta kibazo hano se bawe ko none nta kibazo ngiye bambwiye ko batorera imyaka 18 kandi ngiye mfite 17 ako ntibivuze ko nato imyaka 17 oya ngiye kuzwa 18 ubundi ndi mukuru joye uzi ko ntega mbona uri mukuru hano yego uzi ko babasore b'i Kigali burya baba bafite byinshi bazira ubwo nawe uri andaje uri ribu oya ntabwo mbizi ngiye se ujya ubona hari abasore nkururana nabo oya simvuze ko ukururana nabo ariko se baramutse bashatse kukikurura aho wabigenza ute bo kandi barabishatse bakabibura aha wabigenje ute rero ibanga n'ibihe nyine njye naririnze nabo ndabarinda waririnze nabo urabarinda cyane rwose none se wowe nta kuntu uba wumva ubushyuhe urumva bajya bavuga ngo umuntu ugiye kuza imyaka 18 ngo niba uruzi wari waruzengeye kabisa ubushyuhe ntibwabura ariko nyine ubugomba kwirinda neze akenshi ni he ukunda kuza joye mbwira nk'ubu ngiye nkunda gushyuha cyane mu biganza wowe nihe ukunda gushyuha cyane njye ni mu maso n'ubu buraje ndabufite ni ibibazo kabisa ubu ntabwo watoye rero natoye ku mutima wanjye abantu banjye bose baratoye Kagame Paul baramutoye kabisa ni sawa cyane ni sawa eh waje kumenya ko yanatsinze eh shumva nago ari kubura gutsinda ugereranyije cyangwa ni mbora bikurikiranye yageze amajwi ngahe eh 90 harimo 99 harimo na 15 yego hanyuma abo bari bakurikiranye bo bashije kugira amajwi yabo urumva hari harimo n'uwo bita Dr Habineza Frank yarahagarariye ishyaka ryitwa Green Party hari uwagize nyuma yaho ni gatatu nyine hari nimba ari 35 simbizi hari n'undi sinzi ngo yagize angahe nyine biriya byo nyine kubera ko ngiye nayo nitaye kuri Kagame Paul ese iyo bavuze buriya wenda ngo Kagame Paul yagize amajwi 99 aba ari kurangahe ku gihumbi ku bihumbi 10 kuranga cha simbizi burase ijana ku ijana ra buraye bari ijana ku ijana nubwo ngo iyo bavuze ngo cyangwa miliyoni kuri miliyoni miliyoni miri kuri miliyoni aho ni sawa cyane ese buriya wowe bumva nka miliyoni bakuye muri mwe hasigara kangahe miliyoni bakuye muri mwe shababu biroroshye ibyo bintu rimwe ryonyine gukura muri miliyoni ubwo nyine abasigaye ibihumbi 999 ibihumbi 999 wakuyemo rimwe muri miliyoni hanyuma ukuyeho rimwe kuri miliyoni rimwe no sisi waravuze bakuyemo rimwe byose ni kimwe bakuyeho rimwe kuri miliyoni no gukuramo rimwe kuri miliyoni byose ni kimwe okay nabyo ariko nibyo nanone nanjye nise mbitekerezaho nibyo rwose nibyo ahubwo ndi umuhanga cyane mbwiye ngo usigaye warize kuri Green Hills oya iyihe ubwiri mu mutima wanjye inki iyo guruno gorozo utambye ngo abizwe nabi nibyo bivuze neza ahubwo ngo ni inki
Guru Nuhoruzu. Joyez bayita Green Hills. Green Hills. Eh urumva ko ni kigo cy'abantu b'abasirimu ku buryo bishyura ugiranyije nk'ikigo gihenze waba utekereza ko kishyura ngangahe ku gihembwe njyewe nyine hari umwana wo w'inshuti zanjye yambwiye ko yiga mu kigo gihenze nkakubwira ko bishyura ngangahe ntago subira ibihumbi birenga 900 amahe yawe nyine niko numvishe nimba naribeshye akaba ari 190 simbizi oya nta kibazo nibyo ni 900 nisaba cyane tuze kurana ikiganiro nari ngukumbe byatari twahuye ntiwanampobeye kamusuguruka n'ukumpobera nanga njya mpoberana babu ase biri seriye ase wampobeye oya kujya guhobera manager wawe sirimu Jesus izina rya Yesu wimuzanamo mu izina rya Yesu wimuzana mu kiganiro cyacu kumuhungiye kure kandi ari manager wawe ubwo duherukana mwari mumeze neza nyine wi si ngombwa ngaze mu bintu turi kuganira bunda je mwadi okay aracyari manager wawe aracyari manager wawe tubyihore tuzabisubiza ubutaha naho ndumva iki kibazo nzagisubiza ubutaha no nta kibazo ubundi buri ya baravuga ngo ntawe yoberwa hamwibye yoberwa hamuhishe nange ubwo mba nabibonye ukuntu mbere waba kuri proud umbwira ngo siri mu Jesus manager wanjye nirwa muririmo ajya aramukoreye indirimbo none tuve tumwihoreye hano nta kibazo nyine nta kundi ngiye se ko nta kibazo cyanjye nta kibazo cyawe jwe ejo ku munsi w'ejo nibwo nagiye kubona mbona nta rwune nabimenye ariko ndebye kuri stat yawe mita mbona yuko ngo dore imbogo arwaye ngo arembye ni ikiganiro cyakozwe na televiziyo na YouTube channel hanyuma urugendo nibo bayikoze ubona ko bamusanze kwa muganga nagerageje no kurebaho ariko nyuma yaho mbona ibindi biganiro bivuga yuko ashobora kuba atarwaye ari imitwe ari uku ibintu nk'ibyo ngibyo bashava bararwaye nkurikije n'ukuntu mbyumva n'ukuntu abantu banje babimbwira n'amasengesho nange mukorera ngakire n'ukuri kw'Imana ibintu iyo bijemo Imana ntago umuntu ababeshya ntago abateka imitwe ese ubundi reka tuvuge ko wenda ari guteka imitwe sibyo reka tubyite n'ose umuntu yabarembye agateka imitwe ahubwo abantu babivuga mani baba babeshya n'ubukirira ku buzima bw'umuntu ntago umuntu yaza ngavuge ngo ararwaye atarwaye nta muntu ujya ubeshya ngo ararwaye none namubonye no ku gatanda ko kwa muganga namubonye muri iriya video yari nanjye hariya niho namubonye ariko ngiye mba ngomba kwizera umuntu igihe icyo ari cyo cyose kuko yavuze ngo ararwaye kandi nanjye nkaba mbibona kuko akarembye nyine n'abantu biragaragara none yibaze ko abantu bitwaza ngo gute ngo yaba arembye agakora ikiganiro yashyize ngo ruje arevure ku munwa ruje arevure urayizi ibiriya bintu bitukura bashyira ku munwa yego ndayizi aha ngo gute ngo waba urembye ngo ukabona umwanya ngo wa make up ibyo byo simbizi nanjye ntago mbizi kuko ntago ndi kuri akira kiganiro nitaye ku byaruje ariko nyine ntago umuntu yaza ngo avuge ngo ararwaye abeshya cyangwa ari gukinisha abantu no ese ubundi bwo reka tuvuge abaye abeshya nago yabeshya gute ariko ahubwo mu musupporting umwana arwaye mu mushyigikire kabisa ko hano hanze hari amakuru avuga yuko ngo vava ashobora kuba yarakuyemo inda ngo ariyo mpamvu ngo ameze kuriya yego ibyo ntibindeba ntabyo nzi si ngomba no kubimenya oya ariko nk'inshuti na vava njyewe uretse kuba twahurira ahantu runaka tugakora ikiganiro nta kindi kintu kiduhuza we cyangwa se uretse kuba namwigira inshuti nta kindi ariko nyine ibyo byo ngo kuba ngo yaragize iki kubera igize bamwigira inshuti sha nyine ngiye mbamba nawe njye umwigira inshuti tu kubera kwa ko nyina usanga kenshi ari ngiye umuhamagara ewe ntabwo akunda guhamagara mbese ubwo n'ikinyamakuru nkamwandikira si n'amayinitagira ntabwo yabura amayinit ese ubundi buriya ari wowe na vava umustari cyane ninde umuntu uzwi n'abantu benshi ninde ntabwo mbizi oya gerera ngiyewe naje nyuma sibyo vava yatangiye kera yakoze cyane akora cyane nyine uwe uzwi n'abantu benshi niwe ese ubundi wowe buriya vava wamwita umunyarwenya wamwita umuhanzi wamwita nyine tuvuge baraguhamagara babu umunyamakuru hagarara vava akurikiye wahita umuhagarika hehe wambwira ahubwo aho nawe hujya kandi ariwo uri guhagarika abantu nanjye wahamagaritse mu banyamakuru burasi shasinzi pe buriya namuhagarika muri byose
none zibwe mu maguru ya kure cyangwa wajeje muri byose ubwo ni ibiki mu biki ni ibiki nyine mu buhanzi filme munyarwenya ibintu byose mu bintu byose yahagarara yahagarara none se ubona byose atabikora kandi abikora neza abikora neza abikora neza noneho ewan oya abikora neza uvuga ko abikora nabwo yaba nawe ari umuntu udashima ni sawa cyane none se amakuru ya Juno muraherukana oya Birukana mu kwa munabi itariki 25 kwa gatatu sita utari saa munani saa narayiba none wibuka itari okay wavutse ku itariki zingahe wowe ntazo wibuka cyangwa ugiye kumberera nk'umwana nabaje ngo wavutse ku itariki zingahe gatumira ngo ntago nari impari suwe ni kwi nawoze ku itariki zingahe navutse kuri 16 cyangwa 20 wavutse kutaki 16 cyangwa 26 ahubwo ndaza kubaza mama ubwo z'ukwezi kwa kangahe z'ukwezi kwa kangahe kwa gatatu cyangwa kwa mbere kwa gatatu cyangwa kwa mbere none se uje Ngira ujya wiziza anniversaire ugaserebra uko ahubwo uyu uri ya mwaka ugiye kuza nzayiziza uzamenye wiziza kuye tarikize aho ndi nta simfitiranga muntu ese wamuganira katurebe umva mfitiranga muntu hano reka kamereke babu ababwi ndebe tariki wavutseho si wamugani turarushywa n'iki kumbona ari ibibazo ahubwo se nabwo kuyigeraho mwaka byarana soye ugire amashusho y'urwo zasoni ayahe ene ndebye nawe ubwo arageye kumtsebya ku banyarwanda warurebye nabe babu ngo yahe ariko ayo mashusho bijya kumera kimwe ariko ntare aya nayo derengi kature derengi hano enwe zana ndebe Joye. Wavutse muri uwo mwaka? Uwuhe? 2007. Kose. Joye ntabwo bishoboka indangamuntu yawe irabeshya. Ntabwo waravutse 2007. Oya ntabwo ibeshya. Ungana gutya? Ungana gute se? Waratamiye mwa? Ni umunezero w'Imana ni urukundo rwa Juno uze wabwirwa n'iki ko wenda nabwiriwe cyangwa naburaye wabibwirwa n'iki nta wapfa kubimenya none se ubwo Joye njye bintiye kwibaza 2007 ubu ni uvuga ngo ufite imyaka 17 none se harya uvuka mu kahe karere ka Karongi none se uva Karongi uzi Kigali bwa mbere hari ryari hari ishana icyo gihe ndibuka ko namfite imyaka 10 Urufi imyaka 10. Ngiye kugira 11. Ubwo umaze Kigali imyaka 6. 7. 6 gutyo. None se ubuze Kigali bwa mbere uje gukora iki? Nanje mu kazi ko mu rugo. None se umuntu yari yagiye kugukoresha akazi ko mu rugo kandi ufite imyaka 10. Naranagakoze pe, naragakoze niko kamvanyaho narindi ngafasha ababyeyi banjye. Akazi ko mu rugo nagakoze imyaka 6 kugeza n'ubu. Nyine cyo ndi kwibaza urumva hari nk'amategeko ngo bavuga ngo arengera abana ku buryo umuntu atemerewe gukoresha umwana ufite iyo myaka 10 munsi y'imyaka 18 cyane ko bavuga ngo bamutesheje ishuri n'ibindi bye bitandukanye. Njyewe nago wenda bari kuvuga ko banesheje ishuri wenda n'inkanje wari ugitesheje kuko nari mfite ikintu kimvanye wacu nje gukorera ababyeyi banyu ngo ndebe ko babaho neza nyine Imana sinzi ukuntu yabikoze tu kuko n'ubundi nago nari gusubira iwacu ngo njye ku ishuri nta byo kurya bihari nta mavuta nta myambaro njye ngenda nambaye ubusa ugira ababyeyi bose y'ababyeyi bose ndabagira yego none se urumva nimba wowe warajwe uvuga uti imyaka 10 waziyeho ngubu warakoze narakoze kandi ugira icyo ufasha ababyeyi yes mu minsi rizo nambwiye kuri kubaka ahubwo inzu yawe igeze hehe njanjye inzu yanjye yaruzuye ahubwo abantu mu supporting harya buriya amabati agura ngahe amake ibati rigura ngahe nakoresheje abategura kuko niyo ushoboza itegura rigura ngahe itegura rigura 60 kasigahenze no kuritwara gashyiraho irindi 10 ubwo itegura rihagaze 70 yes
Yego rero hasigaye icyumba kimwe nyamuneka mumfashe kugisaka. Icyumba kimwe gishobora gukasakarwa n'amateguro angana iki? Nka 300 cyangwa 400. Nka 300 cyangwa 400. Uko sha ubwo nyine ni danje ibintu byose bishyira. Yego ndagushyira amateguro angahera. Ariko babu. Ana gukubeshya. Ngansa bira abantu bamfashe no guhoma base. Eh, reka ngiye numva amateguro ngiye kugushyiriraho. Babureka tegereze ambwire ndagushyira amateguro ijana. Okay, urakoze mani gumuke kabisa ndagushyira amateguro ijana hanyuma uzayashyireho wubake ubwo nabandi wenda badukurikiye baraza kugira uko babigenza ushirireho bigende neza cyane ni sawa cyane inzu uri kubaka se niyababyeyi ni cyangwa niya shani yababyeyi ni yababyeyi rwose kuko nabandi na wundi muntu mfite nakubakira uretse umuryango wanjye kandi ni no wari targeti kugezaho ibyiza kugira ngo ugiye gutangira ukora ufite imyaka 10 hari igitekerezo kiri kwigwaho ngo ubu mu nteko cyane muri rusange bavuga ngo umwana w'umukobwa bamureke ajye ashakira imyaka 18 ahubwo bira bintu ndabishyigikiye nuko turi bushyuhe aya bira bintu ndabishyigikiye rwose utarana soza kuvuga kubera iki ndabishyigikiye ba numva nukuri none nkubwo akabaye warashatse nuko bakuzitije ari amategeko oya ntuze nayo gushaka ibyo niyemeje ntabisoje ahubwo nge ni insoza rwose gukora iby'iwacu nyine kubakorera ibyiza bari ahantu heza umva nanjye ngomba gukora ubukwe ubu uzabukora uramufite urumva inzu yo ishobora kurangira uno mwaka nzapanga ubukwe cyangwa waguze simukadi imbere ya telefone nzapanga ubukwe umukunzi azaza nyuma nese zapanga nzapanga ubukwe mbushyire igihe umukunzi azaza nyuma hoya boretse uzashyiraho n'itariki akose joye oya itakira ngo nzayishyiraho ariko nzapanga igihe nimba ari uyu mwaka uyu n'uyu mpange mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri cyangwa mu kwa gatatu ariko nyine ngo meze mbisengera nyine mu gihe atarazi umukunzi nzabipanga none se kubera icyo isi ubyishimira cyane ubu ubona umukobwa w'imyaka 18 yaratinze mu rugo yaratinze kabisa bakuze kabisa oya impamvu kuri iki gihe si ubona nk'iwacu wenda iri iwacu abana bageza iyi myaka barabyariye iwabo yego ari benshi so rero ngiye cyiza mba numva nuko nyine bagira nyine bajya bakora ubukwe bakajya kubana n'abagabo babo ubwo nyine leta nishyiraho imyaka 18 bakongera bagakomeza abana babyariye iwabo bakiyongera tuzamenya ko twebwe ari twe tudashobotse none se nibavuga bati wenda 18 nta kibazo yashaka none hagatangira kubyarira biwabo imyaka 12 13 leta izabigenze ite n'izina rya oya none se ko tubona ko ababyariye iwabo ari abo muri iyo myaka 18 oya sari nabana byari wabo bafite imyaka 16 ubwo nyine yaba ari agisida nyine tubona ko ababyariye waba ari abo mu myaka 18 ubwo nyine nibikomeza n'imibare niyikomeza kwiyongera tuzamenya ko nyine ari twe tudashobotse okay nta kibazo wowe ndumva ubishyigikiye ubisamiye hejuru abasore bo ubu n'umusore ufite ubwenge bwo kubaka yabafite nk'imyaka ingahe eh n'ubundi yari iriho akomyana umwe rwose ubona ari bw'umusoro abakuze umukobwa kucya kurira 18 se nyine abakobwa baravumbuka nanye naravumbutse urabona nzajya kugira imyaka 21 ubikecuri ni umukecuru kweri kweri n'uguri ese joye wumva washobora urugo narushobora rega iyo ushoboye ubwo wabasha kurana n'umugabo izina rya Yesu ubyihoreye nisi nurusi uzakora urugo wirara nta mugabo ufite oya tubyihoreye kabisa oya mbwira washeze numvise imyaka 18 isamiye hejuru kandi wenda no kuyigira ubwo urumva wabasha kurana n'umugabo oya nzashaka wenda kuri 18 nako kuri 20 ntacyo nuyigira uzaba uri tayari kurana n'umugabo ndabizi ntabwo mbizi kuko ubu ngubu simbitekereza ahubwo bigende mu izina rya Yesu nuhise kubitokesha nk'aho ari ibintu bibi reka mana ibindi ndahubwo ntabyo nkeneye kandi washize nk'imyaka 18 izi ubundi nanu buriya ntabwo mwashakana nyine ukajya urara ukwawe nawe akarara ukwe ubwo se mukazabyara gute nyine igihe cyazagera akaba aribwo mubyara ikihe gihe se kandi nyuma mwashakanye cyageze simbizi reka joye gusa nyine nge ntabwo mbiteganya tu ntabwo mbiteganya
Ntabwo uteganye iki? Ese ubundi abo ngaho bashakira cyo nyine babyari wabo ku myaka 18. Si baba baryamanye n'abagabo. Nyine nibo munavugiraga. Joye, ukuntu ese imyaka 18 banze itazaguseka kabisa. Ariko muzaba muhari. Ntabwo tuzaba duhari. Uno muntu uramuzi? Uno muntu uramuzi? Moberasi. I'm going to go to the house. Ah, ntabwo uzumuntu uvuga ninde muri uzuvuga urubuga rw'imikino cyangwa umupira. Uwo gageze umupira. Nawe. Uwo geza nako. Nawe. Nta numuzi. Uriyo ni ujya wumva uwo geza. Nari nawe. Ubwo nyine witwa Agusoro. Agusoro nawe. No nyine ndakumenye. Ndakumenye kabisa. Nta muntu numuzi uvuga urubuga rw'imikino. Wapi? Na Dinyo ntawe. Dinyo. Uretse umuntu twigeze guhurira kukibuye nagiye gushooting indirimbo kandi nawe sinzi ngo yitwa gute ntago ndo uyu yavuze ngo akubwiye ko yitwa nde eh akubwiye ko yitwa Agisoro oya uyu nago yitwa Kseri ahunga ngo bayakubwiraga nabandi bavuga urugo rw'imikino eh ariko uyu nguyu azi kogeza umupira natwogereze turebe igitego cyande David ufaniye cyite nge mfana APR eh yego Wow. Hari abakinnyi habiri zo muri APR se? Wapi? Nanu. None se koko. Uri fanira Juno? Uri seriye koko ufana APR? Nuko. Nimba ufana APR, natubwira hano APR iri. Nimba koko kayifana. APR iri he ubu ngubu. Ntabwo nzahanira. Juno nibura se we amakuru yaraheruka. Wapi? Ubu APR yakinnye se ujye ujya kuyireba kuri stade byibuze? Mhm. Ntabwo arinjira muri stade. Wari winjira muri stade? Ntabwo ndinjiramo. Uyifana gute se? Nge nyifaniraho ndi ndanyiririmbiraho ndi ubu se uzi ikipe byibuze yatwaye shampiyona yo mu Rwanda uyu mwaka rero ntagaze ibyo ari byo na uyu mugora arayize oya tubwiye ko ari umufana kandi wape nesegiye kumufana adakurikira imikino ngamenya ngo ikipe yakinwe oya nukuri kw'Imana tubwire ikipe yatwaye shampiyona uyu mwaka nago nyizi rwose munyeha none APR yifana te nadusobanura ukuntu afana APR ukuntu yifana nago afana APR ngana babu nadusobanura ukuntu afana njye ukuntu mfana APR urumva njyewe najya ahantu bari kuyireba yego nanjye nyireba he minota ingahe mita ntanjya kuyifana ko kanya yambara okay yambara imyenda isa gute yambara sha nago nyizi yambara umukara n'umweru cyangwa ngo ugufana ikipe yambara ubururu n'umweru nanjye kubabwira ufana reyo se oya mfana APR ahubwo nanjye kubabwira reyo yambara gute se reyo yambara nk'ubururu wiyiziye ibya reyo utazi APR ufana uyu mufana ni ntuza Mpayimana Philippe yagiye kwiyamamaza ahantu aravuga ngo muzatora ni ngo Kagame abari kavuga abaturage nyine bari ko bamusubiza bibeshye nyine we none nawe ngafana APR none nga yizi ubururu n'umweru kandi ngafana APR ibaze gufana ikipe utazi ni mwiza ariko bakunda kuvuga ngo ikipe ni imwe ni reyo njye nikundira reyo njye ni nani bajya ariko mfana APR APR wari uzi kesho uzakina kimwe cya kabiri oya reka nkubwire rero buriya ndabyumva nyine zakina kimwe cya kabiri kiba ni iki se ubundi kimwe cya kabiri ndabizi se aya cyane mukaje munse karagoze no twibwire kuva na APR none ikintu fana kirancaje wari mike zakina kimwe cya kabiri utazi oya reka nkubwire urega umuntu abanza gufana akamenya amakuru nyuma nabyo nibyo ubu none uko kwa ko munse se kujya ubikurikirana ngiye kujya mbikurikirana niyegereza karabyo yemere kuzamujyana kuri stade urumva stade amahoro y'incyashya yavuguruwe niko nsigaye numva banyita ngiye urumva ngiye nkwemere kuzakujyana kuri stade
kumukino umukino APR izakiramo na Rayon bagakinara kuri stade amahoro babu byandika hanze nzamwishura tiki nzanaza mbaherekeza umva uzandika mo nimero yawe eh bazaba bashize akaguru ku kandi akiri stade urayita uyandika yemeze nimwemere ndandika stade andika mediatrice yitwa médiatrice urabasha kubyandika se médiatrice ngo nabishobora kuko simi yibipe ngendaza ko ni yawe nze kuguhamaga ama inetese yibipe raza kwisanga muri miss call mba byakunaniye kuyihamaga mu saving ikibazo zayibura nge nagisinjya mbasha kuzikoresha nkureza nini nago napfa kuyishobora okay andikaho andikaho uri kumva stade yes babu Sekafa Kagame Cup. Bisubiremo twumve Joye. Sekafa Kagame Cup. Kagame bivuge wenyine. Sekafa Kagame Cup. Nibyo ngibyo mukandi ndogira nkakubaza. Kucyari kuvuza meze na Kagame. Nuko ari wiyitera inkunga. Niye mutera inkunga mukuru w'iryo rushanwa. Wow. Okay. Nari nagira ngo menye nyine impamvu riza mu. Nibyo kandi ni nabyo cyane ugomba gusobanukirwa. Yakwiye kwitwa mediatrice sibyo? Azi kuvuga umupira kubi cyane kabisa. Muhire Kevin akabafashe umupira ahereza nde Arsene reka turebe Arsene amanuka reka turebe Gilbert amwambuye umupira Gilbert imanukira w'ikipe ya APR FC Gilbert arawutwaye reka turebe ahereza nde Niyomugabo Claude ahereza nde Maomba reka turebe Maomba ahereza nde Gilbert nanone reka turebe Resport itwara umupira ugiye kwande kwa Muhire Kevin imanukira aragiye abareba mukomera amashi Muhire Kevin imbere cyane ahereza Ndarsen ahise nasubiza nde Muhire Kevin reka ture Muhire Kevin Rayon Sports imanukira kateye igitego no gori keke olala Muhire Kevin arata igitego cyari cyageze mu isamu neza cyane habura gatoya ariko neza umupira utaca ku ruhande
Kande Muhire Kevin bare barababaye cyane bambwe ati gerageze usakishe ikintu twahita tubona ikindi gitego Muhire Kevin Muhire Kevin nawe ari kwishima mu mutwe avuga ati nange sinzi ibintu bimbayeho Muhire Kevin numuhanga cyane reka tureye kwa PFC reka tureye niyo mugabo Claude reka turaheriza ndembaomba umuhungu wabaye wa mbere muri championa watsinze ibitego byinshi wagize amanota meza cyane mu ikipe ya PFC yegukanye championa y'umwaka 2024 reka tembaomba yimanukira ahereza nde ruboneka reka turebe ruboneka kwande kwa Gilbert Gilbert kwande niyo mugabo Claude reka tembaomba bomba yimanukira reka turebe ikipe ya PFC APRC na Sport reka turebe igitego go igitego gitsinzwe n'umuhungu witwa Mahomba aherejwe umupira hamwe na Claude niyo mugabo Jean Claude reka turebe Mahomba tsinda igitego kiza abafana ba Peri bamubyinira insinzi ati waje tugukeneye atura umuhungu w'umuhanga reka tumuherekeze ari za mukere reka turebe Sport ahereza ndaruboneka reka turebe kwande nanone kwa Sen reka turebe kwa Majahura ndanamwibagiye sinzi ukuntu yitwa n'umunigeria reka turebe yimanukira reka turebe Muhire Kevin afata bare reka turebe go reyo Sport yishyura yishyuye APR FC yari yayibanje igitego kimwe ku busa none Rayon Sport sinzi igitego nayo yishyuye APR bingagije kimwe ku busa aba reyo hejuru cyane isinzi barayibuze bose umukino kaburangiye bose ari zero ku busa reka dutegereze zero kuri zero reka turebe cya bitego washyizemo hisi bikuramo nikimwe kuri kimwe byose bizere kuri zero wese batanye inota rimwe kuri rimwe batanye rimwe kuri rimwe APR Sport banganyije banganyije ko bakunda no kunganya n'umukino heruka baranganyije osobanuye na eh wagira ngo APR yego yashaka ko APR tsin none se ko banganyije baranganyije ejo bundi bataha stade baranganyije nago bizi eh eh ahubwo no busa ku busa sibgaru busa ibgaru busa no ku busa ahubwo nuko mbagire favel nkabaye igitego bagire favel igitego wagihaye nde nande bose Muhire Kevin oya bagi bitsinze Mbaomba muri APR muri rayo cyatsinzwe na Muhire Kevin urumva ko ni sawa cyane urumva ko umenye umukinnyi wo muri APR kapiteni wa APR bamwita Jean Claude kapiteni wa hanze seho afite ikipe afana yego nani ikipe rimwe uziyo hanze reka tumubaze amakuru y'ikarongi kabisa harya buriya mu kivu habamo ariko reka maze nkubaze wowe kubera iki wogejeje umupira ukavuga ngo aramanutse kandi kibuga kiba kirambuye cyo kirambuye none se hoye hari ahamanuka akaba nahazamuka uko uzarebe iyi gice cya mbere kirangiye bahinduranya amazamu ubwo rero byanze bikunze ahamanuka ahamanuka rero hatsinda vuba vuba kurusha ahazamuka eh kumbi se ahaterakunda kubagora kubura ahamanuka ese buriya kumbi riko bimeze nubwo ngo ikibuga haba ari hatera oya kiringana ariko uko bigenda kose haba hari ahamanuka ubona nyine yimanukiye wanda ashkwanya ubundi nduka ari kuzamuka impamvu avuga kuzamuka hari giye baba ari gukina bamanuka nka Rayon Sport ari giye gusenda igitego umukinnyi wa APR agata mwambura baro agata zamuka ajya mu ikipe yiwe niko bigenda niyo mpamvu uvuga ngo arazamuka aramanutse nge najyaga numva buri ikibuga ari giye bagicurika oya kibaki ngo mwizamu biterwa n'amazamu kuvuga ngo umureye abagiye gusinda mwizamu rye abari kumanuka none agiye gusinda mwizamu rye yahuye n'umukinnyi wo muri APR yamwambuye baro wahita asubira inyuma akazamuka muri rya zamu kuki se nawe dahita manukira muri indi zabo kandi ari muri kwa reyo yabagiye gusindira reyo yego amba bya bintu biracuritse yego media urasa neza merci urasa nawe cyane kabisa thank you yego joyeux ya urasa neza na joyeux aka urasa neza urakoze na warasa neza cyane cyane yambaye neza joyeux nako natasa neza madame Juno madame Juno akase uhamugana igiko ni ryari igikwe ni ryari ko nabo yasheze ngo leta ngishyire ku myaka 18 yangaza bizu mwaka uta kugira ngo akore ubukwe vuba se none se yabonye akaririmbo yakoreye ntuza airways imbari airways imbari ways simbizi nanjye nawe nzi warakabonye ngo umusaza ngo ninde wakoze akaririmbo umusaza mvuga
Mm, na kimwe. Ko ntiyamukinyi ngira ngo umusaza bavugaga ni Kagame Kupolo. Simbizi ni Kagame Kupolo. Ariko bitoma nabakundana barayimba. Nese twabibonye nyuma bayiririmbye umusaza ariko bwa mbere basose ari bo bayiririmbana. Ninde nande basose bayiririmba? Juno na Wayzi. Oya nge nago nitaye ku bya video. Wayzi indi irindi zina ryitwa nguzi. Wayzi. Nago mbizi. Bakuri yacu no yitwa Kizigenza. Nari irindi zina rye harimo ari ku wa Yesu. Nese kuki wumva ko abandi bo baguta nukubera bagiye bamutari benshi bagiye banari benshi bagiye bandi bakaguta cyane wa mbere nka babu ariko wowe twahuye urumukire babu numukire naradutama aradutama kanu yende umukire he ubu mwamungaragarije kuri kamera basi mukare kuba bayifunze no myenda dutira abanyamakuru niyo turi gupfa please mbabarira umwerekane kuri kamera ata numukire biragaragara no myenda turi ino myenda tuyitira kuri kamera tuyiturayitira tukaza kuri kamera tubayo dupfa koko ngabwira kamera mana kugaragaza narebisa hayamba buriya ndimo arimo ngo arimo nabanza arebisaha yambaye rebisaha yambaye iyi nkweto yambaye none iki umuve ha kubirenga ngera hese ingofero yambaye ino myenda rero abanyamakuru turayitira tukayisubizayo shwase nago twabyemera naswitwa itiye harije no panoro wambaye yitwa ngwiki eh yitwa ngwiki koka kusho ngwiki ayambwiye ko yitwa gute posh baby Poshi bombe. Shajoeza byabaye munya Kigali asigaje nerekana umukondo we atawerekana nawe ntago umukondo wanje ugaragara yambaye ku rutugu ngwe ki ntago ugaragara hari iki umukondo nese ku mukondo wabahiki ubuse wagira gutya nagire gutya nimba utagaragara zamara amakuru yabikora ntago wagaragara umukondo wanje nyine hari iki nimba wabo reka turebe hari hi Helena naririho Helena ndamubeshe dore gaise njye kureba njye kurako ryagiyeho ndamubeshe nakabye ayashana njye kureka nasiko nabye yambaye ko nyine ryawe ryagiyeho
ina se warije kureba ngura ko ryagiyeho warije kangaye ko ryagiyeho nakopeka joye joyeze joye rata kubera iki wowe ntandirimbo wakoze yukwamamaza cyangewe rero nabuze umuterankunga eh nabuze umuterankunga ariko nyine naramamaje waramamaje mu bundi buryo yes buriya nkibona umuterankunga indirimbo ari ufite yanditse Nari kugenda ngatekereza nkandika ariko nari nanayifite by the way Ugavugaga ngo iki Ewe yewe ko nyibagiye Akamanuka ntago wakibagirwa Ngo tuzamutora Nanjye kuririmba yabandi Nanjye Ntacyo niyo yiririmbe ntabwo Yiririmbe Tuzamutora Paul Kagame Yararatsinze twara mutoye Ye narakoye Ubonye Ko kanze kuvaho. Yego kate babu. Ntago atoye. Ngo bwanwa bwa se bwa baro. Yego siko baba tatoye. Naratoye. Ngomba gutora. Nge nubwa kawe nari ntwenge ndu musaza. Nanjye umva ni gere cyongera kugera umva ngomba gutora. Uzaje gutora ni byiza gutora umukuru w'igihugu. Umva ngomba gutora rwose kuma. Byari byiza cyane pe. Usuko baduhaye na kofi. Abantu batori hano kumuhima baduhaga ni abandi babahaye cyane n'amandazi warahomye none subwo icyari kijanye no kujya cyangwa icyari kinye hari igihembo oya nta ndwe ari igihembo nuko gushimira gushimira abantu no kuba twazindutse ngiye no gutora Kagame Paul yego kandi naranamutoye umutima wanjye taratoye umutima yaramutoye yana n'ishize ziramutorera ubutani wuzuza imyaka na uzafa ese je wayo kuvuga ishapure ase babu iki kibazo subwa mbere ushimbajije urabizi se ntabyo nzi nuyese kuyambara ndayambara ko hari byo nzi kuvugaho nyine iyo iyo nsanze abantu bayivuga nari imbizi kera iyo nsanze abantu ndakwa mu Samaria 10 ukavuga ibukiro niba ari ryo kwishima niba ari ryo kugira dawuri mwijuru nako byakonanira kimenyetso cy'umusaraba dawuri mwijuru ibukiro yes dawuri mwijuru ndakwa mu Samaria 3 ugakomeza Eh of course uvuga dakora mu Samaria 10 uba imana data na mwana n'amutagatifu yibukiro dawuri mwishuro gutse Nanone 10 ni 10 aka uyishoje eh ariko nyine harame yibukiro mwe amibukiro none se bavuga ko bifasha iki kuvuga ishapure nyine ndukubara burasusi nko gusingizanuza bikira Maria Bikira Maria yakundaga nyina kundi ishapure yakundaga kuba yifite kumbe yabaga afite ishapure se Naha wa musanga wasaba ko tubona mu mashusho saba yifita yambaye cyangwa afite nyine ngewe icyambere hano uyu ngo si Yesu umwana kuko ni dakora mu Samaria bavuga nta Yesu burimo dakora mu Samaria uje baba Yesu bra Yesu nta urimo da uyo bavuga da uri mu ijuru se ntibiba birimo no mu yibukiro Yesu se umwumvamo ngewe yishapure ngewe Yesu nta urimo ngewe yishapure ngisengesho ry'abarokore n'abaki bose nago arimo yishapure nyine kuyigendana nyine biramfasha ariko ni nzi kuko bavugaga yuko yewe kera nyiri umwana mfite imyaka 18 bavugaga yuko yuhuye ngo nimba ara imizimu bara abadayimoni ngo iyo wambaye ishapura ngiti yakubite itukwitonda nta mudayimoni wamwinjiramo ariko babu nayo yambaye umusara buri gihe mwa wambaye ni wa Yesu ugomba nyine niko bavugaga nyine ubu ngubu ntago napfa kuyikuramo nta n'umuzimo ubu nta mudayimoni wapfa kumufata uko yibone none aho ufite imyuka mibi ntago yapfa kumufata ntago ya unashye na kimwe cyacyo kumenyera nawe zembaza Joyeuse ngo buriya miliyoni ukuye muri mwasigara kangahe wowe wumva asigara kangahe miliyoni ukuye muri mwe ni hasigara kangahe ako data we ibihumbi 900 na 90 ni 9 nawe nibyo yavuze hanyuma se buriya miliyoni n'ukuyeho rimwe kuyeho rimwe ibihumbi 900 na 90 ni neza si rimwe ribura ngo bibi 10 kugira ngo wenda urumva ukuyemo rimwe unakuyeho rimwe biratandukanye ukuyeho rimwe unakuyeho rimwe gute ukuyemo miliyoni ukuyeho 0 imwe hasigara iki ukuyeho zeri imwe inyuma yabikira miliyoni ntiyaba yahasigara kangahe yaba ari ibihumbi ijana 900 ukuyeho yaba ari 900 nubwo ngo miliyoni ukuyeho zeri inyuma imwe hasigara 900 wowe uravuga ko hasigara kangahe banza uteranye ndateranya se ndi guteranya ngaho mbwira miliyoni ukuyeho zeri ibihumbi ijana oya
nje harya miliyoni sa no kwaba hakiriho rimwe kandi cyenda bisakora imwe riba ryahinduka twakuye amazi yarabiri hagasigara kanga ubwo ni 200 ngo ni 200 dukura amazi yarabiri ngo dukuye habiri ni 200 dukuye amazi yarabiri asigaye ni 200 rwose hanyuma noneho dukuyeho zeri imwe bwo nje nago ni 200 ni 200 inga Tekereza ni 200 ni nka dutatu cyangwa tune tumbwire nzigasabo kicukiro nyarugenge dutatu se tekereze neza shakwari dutatu cyangwa tune nyarugenge gasabo kicukiro nyarugenge gasabo kicukiro harabura kamwe ahubwo nge ndumva re dutame ubwo akakiyongeraho iki tuvuze gasabo nyarugenge kicukiro shakwari utwo Shanje simbizi ukope akandi kamwe wenda turakibagiye ko nimba tari dutatu ni tune nimba tari dutatu ni tune numujyi wa Kigali eh numujyi wa Kigali hanyuma se akarere hari akarere kitwa umujyi wa Kigali uyo wonge mu mujyi wa Kigali babivuga gutyo ngo numujyi wa Kigali sinza eh hari akarere kitwa umujyi wa Kigali yego nyine ni kubabaza hari akarere kitwa umujyi wa Kigali Ni uturere nyine wagiye uri numujyi wa Kigali. Yewe sha nago tubyizi rwose mutere muri comment mutugire inama mutubwire ngo nakahe. Nutunga icicukiro yarugenda. Nacho. None se meya abatandukane na gouverneur. Meya gouverneur. Gouverneur ari gouverneur w'intara y'Amajyepfo. Meya y'Iburasirazuba. Meya suri kumurebera ku isa. Meya nyine bo batandukaniye mu mazina nyine nose meya urumva izina meya bakareye ka ruhango guverineri w'intara y'Amajyepfo ubwo urumva yuko meya nu guruguru meya hagarariye ba guverineri n'umuyobozi mukuru cyane hari aba guverineri simbizora tugira meya w'akarere ka ruhango guverineri w'intara y'Amajyepfo ikani wovuka mu ruhango wacu koko yego ni mu ruhango nibyo turaturanye ubu nuvuga ngo meya wacu wa karere ka ruhango yitwa nago mbyibuka yitwa nimari n'umwe n'usite nimari habarurema ibintu nkibyo none ubwo meya abari uwintara yose none guverineri nyine dufite guverineri wa karere ka ruhango tukajyana meya w'intara y'Amajyepfo ubwo se umwe abari wa karere undi ari uwintara yose aha uwintara ni uwuhi wa karere ni meya meya ni uwintara no guverineri akaba wakarere okay nawe ni kubyumva yendo umva guverineri kubera ko mwumva gacya ari uwina guverineri w'intara y'Amajyepfo meya w'akarere ka ruhango birashoboka ko guverineri yaba ari uwintara None se ndi kugira ngo mbikurure niyo mpamvu ndi kuvuga ngo meya w'akarere ka ruhango guverineri w'intara y'Amajyepfo ntabwo apfa kubikurura meya w'intara y'Amajyepfo abahagarariye urumva ni ukuvuga meya aba ari uw'akarere guverineri aba ari uw'intara none guverineri niwe uba ari mukuru kurusha meya ari uw'intara yose aba ari uw'intara yose ubwo uturere twose none se Joye uba wumva nka minisitiri w'intebe akora iki ndabizi ubwo cyangwa yo minisitiri w'intebe urona nka minisitiri w'ubuzima aragenda akamenya ibintu by'ibitaro uburyo amavuriro n'abaganga n'ibyo byose nyibyanye n'ubuzima ubwo ko numva minisitiri w'intebe hari kuza mine ubwo nyine afite ukuntu nyine ayobora nyine ibintu byose simbizi n'abana ibibazo bikomeye ntabwo bikomeye minisitiri w'intebe Minisitiri w'intebe nyine babu rero njyewe urumva ko nta kintu napfa kumenya ukwiye kunjyana muri rya shuri wari urimo urambwira muri Green Hills nzakujyanayo wowe se ubwo uziga watangiye gutekereza abagabo n'abagabo ntabwo nabatekerezaga nyine nabatekereje uyu mwanya ariko nyine uzantware rwose urabinyemereye babu
Oya Green Hills irahenda n'abankubeshye kandi sinyembeshye n'imbere akabira. Bona rebuzanga. Nakujyana handi Green Hills bishura nka miliyoni 20. Okay, ubwo nyemereye kunjyana kwiga. Yego. Uziga se? Ngiyewe nziga ahubwo ntwa. Uzatangira mu wakanga he? Nago nzayo zanjyana kuri baba ndi nyine bigisha ibintu. Gusoma no kwandika. Yego, gusoma no kwandika. Ntabwo si gusoma se? Arabizi ariko gake. Ndabizi gake yana. Gake nyine ku buryo bitamutamba. Ahubwo se agiye kwiga imyuga. Kandi byo byagufasha. Babu. Ngamitirama nyine ikintu wabo. Umva tabyo byamufasha babu. Imyuga niyo. Byo byagufasha. Mu myuga se ukunda uhe mwuga? Mu myuga nakiga nko kudoda. Nibyo ntago bigoye rwose. Ndabarangira ikigo. Warugiye kumwe. Ndabarangira ikigo azajya kwiga. Ministeri w'intebe rata warugiye kuvuga wenge ngo bumva koriki. Urumva ministeri wa ministeri wa ICT w'ikoranabuhanga bari by'ikoranabuhanga byose mu gihugu uko bigenda. Ministeri w'intebe wumva. Urabona aha ibigo by'amashuri bikenera intebe. No kwa muganga haba hagomba kuba hari intebe. Akenera nyine ibintu bijyanye n'intebe. Ngo nyine tuvuge ko yabafasha nyine nk'abantu kubona intebe. Ngo ministeri ni ariko nta kibazo. Wowe ministeri ni ubumva kora iki? Ministeri w'intebe. Babu uko bikomeye? Ntabwo bikomeye. Ministeri w'intebe. Nzika ari umuyobozi mukuru. Buri hafi ya perezida. Ministeri w'intebe kuko perezida ni we navugaga wine. Perezida akunda kumutuma ahantu hatandukanye wenda atahabonetse ministeri w'intebe akaba yaba ari aho ngaho. Nago ndi buvuge ngo ministeri w'intebe mu Kinyarwanda kuko amugani wakumva ibintu byinshi nka Joa Yesu kumva intebe n'ibiki byose mu Kinyarwanda ariko ministeri w'intebe ari umuyobozi uri hafi ya perezida mu bayobozi bamwungirije hafi yiwe ku buryo ahantu Kagame atabonetse perezida ministeri w'intebe aba hari amutuma cyangwa se ministeri w'intebe akaba yazana ubutumwa akabuha perezida ego abwo babu dusobanure rwose twe kujya tugenda tuvuga ibyo tutazi Ya ariko we wabisobanuye neza nubundi nyine ubusanga ari we uburi hafi ya president ku buryo n'imwe mu myanzuro yaturutse muri cyangwa akamuzanira ubutumwa ibintu nk'ibi kandi nawe akajyana ubutumwa bwa president hatabonetse ntagashinzwe intebe zo mu mashuri ubwo tuvuge yuko president wi ahajyo ministre w'intebe ubwo nyine none se ubwo ashi nyine abari hafi ya perezida w'urwanda ahagarare ushobora kuvuga ka wenda ahagarare nk'abandi ba ministeri yaba ari ministeri mukuru ministeri mukuru murakoze ariko byari bikomeye babo ikigali igira uturere dutatu ni Gasabo na Kicukiro na Nyarugenge nagerageje kwagerageje ninde wasinze twese ninde yavuze dutanu ariko nawe wavuze tune oya navuze dutatu ngabona wagira ikibazo mbaza nibeshya harimo tune Yewe sunakubaza ikihe kibazo. Ngenda kikubaza. Ngiye kibazo nkubaza. Kubera iki tutaduherukanye wari waragiye? Baramfunze ntabwo bimenye. Ngiye kibazo nakubaza. Ufite girlfriend. Ni ndamufite. Yitwa nde niba atari ibanga. Niba atari ibanga. Ni ibanga. Ayo ubaje neza ngo niba atari ibanga. Niba atari ibanga nyine ku niba udafite isoni. Ntabwo ari isoni. Ntabwo ari isoni. Nta n'ubwo yure no kuba proud. Ariko ndamufite. Uramufite. Igikwe ni ufite gahunda y'igikwe ryari? Ubukwe ubukwe se? Ubukwe byo ni ibindi bindi. Ninde ngingi bikomeye. Ubwo utamuvuga rero uramutendeka ukaba wafite nka bangahe. Ntabwo bishoboka gira ngo unyantendeka. Ubwo byemeye ko mufite ntabwo ajya atendeka. Yego. Ntabwo unyantendeka ntabwo natendeka ngiye. Okay. Uzwo ngiye girlfriend wanjye bari muri muri wall paper. Ubwo kuganira abagukundaga bakwibagirwe. Ndanye. Oya ntibanyibagirwe bakomeze bankunde nk'umunyamakuru. Ariko bamenye ko ufite girlfriend. Okay. Rega rege mukobwa bakubona akaba yaragupfiriye. Oya ariko buriya nanone ntibacika intege nimucika intege kuraje kandi kuramo seti bwani kuramo seti wowe seti gakuramo bwana se bwani kuramo seti bijya bibaho oya nimucika intege mbagire inama umva mukomeze mumva mwe mu mukunda kuraje kabisa ni sawa cyane wabona Joyeuse Erwa isembari wowe iza mukuyemo. Igo. Yaranyanze mubaze. Waramuterese? Ngwiki? Ahubwo se rimwe. Ebya tubyihorere mama. Ese yagiye gusura mwene data? Mwene data. Api nago yagiye. Mwenge numva ngararwaye nabonyeje muri kamera. Ngo mana ngo munsabire imbabazi ngo abantu bose ngo. Ubuga ni wowe wabibonye ryari? Nabibonye kure mwana nago nabonitse ikingeza. Ari nuza ari wabo nyamasheke. Ni ngo nyamasheke kandi ni kure sinakibonera itike pe. Batuzamusengera. No.
amasengesho yagenda kuruta twebwe kabisa nange nabyumvishe kuri ya ntago mbize niba ari byo cyangwa narabibonye ngira ngo ni pranka oya na muntu uje ukora pranka yo kugeza niko natekereje nyire kuko nari mumenyere mu bintu byo gusetsa comedy ibintu nkabiri ariko bishaka kuba ari serie akundi turaza kumusengera ni sawa cyane reka tugane no kumusozo kubera ko na time biri kuguruka ubu nisanga hera ni ndufite isaha inkusi yange ntibara Joye nisangahe undebe kuri no saha y'urushinge No ari bari Oya wi oya byo hano Joye yare cyano Nanu gari 40 Naturebe saa 10 na 40 ni iringa ya birenje Yes so many is Oya yari yabonye yaze no muhanga yari Okay ni sawa cyane kadusoze hano ndumva nshaka kwagira nk'umuntu dusengera nka Joye akadusengera tugasoza dusenze atera karirimbo ni nawe tusenze n'ase saka bari njuga oya reka njye n'uyu ngo dukere turi akaririmbo wowe usenge reka bari njuga oya kuchiruka gusenga oya yewe oya Joye kuchiruka gusenga senga kandi uje no gusengera uje no gusengera dore imbo afite na Yesu atubwiye n'impamvu yamba twagiye tutarakaririmbo Joye leta senga nzajyane ubura dusengera ubwo nyine byose ninjye ubiko eh ntacyo bikore byose Nzajyane yambaza uhoraho mu gitondo uko mbyutse ni dawe nyirubuntu mushimiye kuramuka marayika murinzi nkwiragisha uyu munsi marayika murinzi Ndingwiragisha uyu munsi reka ndatima na data reka vuga ibigwi byayo kandi kimiri ingabire y'ubuhanga n'ubwenge nunusunga ibyo yaje nemera uri mu ishusho ryayo nunusunga Ngibyo yaje nemeru ngongo iki uririmbye umuntu baravuga manusu mbibyo yaremye muri mi ishusho ryayo amina amen kwizina ry'Imana data na mwana na roho mutagatifu amen mana yacu turagushimiye turaguhimbaje kongeye kuduza nabantu tutatuzi ko tuzahora nabo tuzongera guhura nabo Imana ishimye. Chimi Imana komuye mediatrice. Eh n'uyu muntu Imana urakoze. Nasa ni rero ubarebo ubabarira abantu bari guseka. Imana imbabarire. Ntago nonje. Ariko Joye. Baransigije. Imana itubabarire mu izina rya Yesu. Mana yacu tukweretse abantu barwaye. Ubakize mu izina ryawe Yesu, abafite ibibazo byinshi nyagasani ubabere ibisubizo, ubafashe nyagasani ubarinde kwiheba, natwe nyagasani turagushimiye kuko waduvanye kure, wadukoreye ibyiza byinshi. Rero nyagasani tugiye kugenda muri aka kanya ugendane natwe mu byo dukora byose. Tubere umurinzi kubw'imwe n'imbabazi zawe amen amen na ry'Imana data na mwana na mutagatifu amen Imana iguhe umugisha Joye mu by'ubuti bwo kudusengera kuri baneti uyu muri uvuga ngo baransekeje The Choice Live